reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahwema kutwereka ko ubana twumunsi kumunsi aho rereye hose waburi mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane nanone reka tubonereho kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none ni nkuru y'incamugongo yumvikanye mu karere ka Karongi aha abantu bagera muri batatu bakurikiranyweho kwica umuntu barangiza bakamuhisha mu nzu yaho yaratuye mu karere ka Karongi umurenge wa Murambi akagari ka Shembe umudugudu wa Nyabisindu ribu ikaba yataye muri yombi umugore n'abagabo babiri bakekwaho ubufatanyacyaha mu kwica Moranyisenga Jean d'Amour umugabo w'uwo umugore aya makuru akimara kugera hanze abantu benshi bakaba bacitse igikuba ndetse bakaba bibajije impamvu uyu mugore yagambaniye umugabo kugira ngo abe yakwicwa ibi bikaba byakomeje kugenda bitera urujijo mu baturage ndetse by'umwihariko abaturanyi bari baturanye n'uyu umuryango ni inkuru yakomeje kugenda igarukwa mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye natwe tukaba tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru yakomeje kugenda ibabaza benshi hano muri kano karere ka Karongi muri wowe ushobora kubise wibaza ibibazo byicaho wibajute se uyu mugore ni iki cyaba cyamuteye kugambanira umugabo we kugeraho naho yicwa ese urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rwaje guta muri yombi aba bombi ese baba bafungiye hehe ubuyobozi bw'akarere ka Karongi bwo bwaba gutangaza iki ku rupfu rw'uyu mugabo byinshi rero ukomeje kugenda wibaza ukaza kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none cyo tugusaba no kudutega amatwi ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru yakomeje kugenda ababaza abatari bakeya aya makuru akimara kumenyekana abaturage bakaba barakaye ku buryo bukomeye cyane aho basaba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu gukora iperereza ku buryo bwimbitse aba bantu bakaba bashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubushinjacyaha bakajyanwa muri parike kugira ngo babe baburana bakatirwe bahanirwe iki cyaha cy'ubugome bw'indengakamere baje kuba bakora mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye reka twizere ukanda kuri sabune cyangwa se subscribe ubundi niwe wagiye gukanda ukazugira kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona uri mu ba mbere inkuru zacu nitujya tuzishyiraho notification ujye uzibona uri mu ba mbere ni ibintu byashyanire ba munsi ya video yawe urabona hano ni sabune cyangwa subscribe ubundi hakande none bagiye gukanda kunzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu kurashya cyangwa se paritaje ya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe ikindi wibagirwe gukora like ugiha se muri comment biwasiga igitekerezo cye kuko nacyo ni ingenzi cyane byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye twiza amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane nkuko twiyemeje kuzajya tukugezaho update z'amakuru yose avugwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'avugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda akaba ariyo mpamvu kano kanya tuje kugira ngo tukugezaho update z'iyo nkuru y'uyu mugore mu karere ka Karongi waje kugambanira umugabo we bikarangira bamwishe dore ko uru rupfu rw'uyu mugabo ruri gushinjwa abantu bagera muri batatu aho uyu mugore ndetse n'abandi bagabo babiri yafatanije aribo bari gushinjwa ko bishe uyu mugabo nkwaika nkuko twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igarukaho cyane n'abatari bakeya mu karere ka Karongi abantu batatu bakaba bakurikiranyweho kwica umuntu bakaba baramwishe barangiza bakamuhisha mu nzu mu karere ka Karongi umurenge wa Murambi akagari ka Shembe umudugudu wa Nyabisindu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rukaba rwataye muri yombi umugore n'abagabo bagera muri babiri bakaba bakekwaho ubufatanyacyaha mu kwica Mporansenga Jean d'Amour umugabo w'uyu umugore
Uwimana Fanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murambi wabereyemo ubu bwicanyi yatangarije Kigali Today dukesha iyi nkuru ko Mporanyisenga Jean d'Amour yishwe ku wa gatandatu w'icyumweru ugishize tariki 15 Kamena umwaka 2024 barangiza kumwica bakamuhisha mu nzu atangiye kunuka bamukuramo mu ijoro ryo ku cyumweru tariki ya 16 Kamena umwaka 2024 bamujugunya mu rutoki hafi y'urugo rwe. Yagize ati umurambo wabonetse tariki ya 17 Kamena umwaka 2024 umaze kubonwa n'abaturanyi babo aho wari uryamye mu rutoki babajije umugore aho umugabo we ari avuga ko yari amaze iminsi yaramubuze ariko ubuyobozi bumaze kumuhata ibibazo avuga ko ari we wamugambaniye yicwa n'abagabo babiri bamuhisha mu nzu nyuma y'umunsi umwe atangiye kunuka bigira inama yo kumusohora abajya kumujugunya muri urwo rutoki. Abaturage bakibara kumva iby'aya makuru bakaba bababaye cyandetse bakaba batewe urujijo n'icyateye uyu mugore kugambanira umugabo we kugera ku rwego bamuvutsa ubuzima. Abaturage rero bakaba bakomeje kugenda basaba ubuyobozi kuba bwashishoza neza ndetse aba bombi bakaba bashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubushinjacyaha bakaba bajyanwa muri pariki bagakatirwa bagafungirwa iki cyaha bakoze. Gitifu Uwimana avuga ko umurambo bawusanganye ibikomere mu maso ndetse no mu ijosi umugore abaha amakuru yuko baribo bamwiciye. Yagize ati Nsengimana Berikimasi na zirimwe abagabo Nyangabo bafashije umugore wa nyakwigendera niyo nkuru Vumiria kwica umugabo we bahise batabwa muri yombi ubu bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Ribo ya Gashari. Uyu muryango wari ufite amakimbirane ashingiye ku mitungo aho umuryango w'umugabo we wavuze ko bigeze kubunga inshuro zigera muri ebyiri kubera kutumvikana biturutse ku mugore we yamushinjaga kujyana amafaranga kuyanywera ntiyite ku rugo. Bombi bari bamaranye imyaka irenga icumi kuko ubu bari bafitanye abana babiri umukuru muri bo akaba yari afite imyaka 9. Andi makuru avuga ko Nsengimana Berikimasi yari inshoreke y'uyu mugore akaba ari nayo mpamvu yamufashije kwica uyu mugabo we. Gitifu w'Imana agira inama imiryango kwirinda amakimbirane aho bayagize bakagira inzego z'ubuyobozi zikabafasha kuyakemura ariko hatajemo kuvutsa undi ubuzima. Yagize ati dufite uburyo butandukanye bushobora gufasha imiryango ibanye mu makimbirane kwirinda kugera ku rwego umwe avutsamo ubuzima undi. Aho yagize ati hari uburyo bw'inshuti z'umuryango uburyo bw'umugoro w'ababyeyi hatangirwamo inama z'uko umuryango ugomba kubaho utekanye. Gitifu w'Imana avuga ko ubundi nta bibazo bikunze kubaho muri uyu murenge by'amakimbirane yatuma habaho n'ubwicanyi bugeze kuru rugero kuko ngayo rera makuru akomeje kugenda garukaho muri kano karere ka Karongi nako tukaba twari tuje kugira ngo tukugezeho update za ya amakuru. Niba rugambiro banye natwereka twisari ukanda kuri sabone cyangwa subscribe none bagiye ukanda konzogera kugira ngo amakuru yacu uje uyabona gatano kuri gatano tujye dushyira amakuru notification uje uzibona uri mu bambere inkuru zacu uje zikurikirana gatano kuri gatano kurashya cyangwa se paritaje ya makuru asanga zishutse n'abavandimwe ikindi niwe bagiye gukora kugira asira muri comment we wasiga igitekerezo giye kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishimiretse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone ibyo dukosora tujye kugeza amakuru acukumburana mu buhanga amakuru acukumburana mu bushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubona twe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka.